ishimwe ikuzo n'ishimwe nibye Allah subhana wa ta'ala murezi w'ibiremwa byose kandi urwango ruzaba ku banyamahugu amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa yacu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam we uruta izindi ntumwa n'abahanuzi umuyobozi w'abatinya Imana ayo mahoro asakare no ku muryango we n'abasangirangendo be bose nyuma y'ibyo Imana idukangurira gukora ibyiza kubera yuko idukunda inama rero iruta izindi zose ni ukurushaho kugandukira Imana dukora ibyo Imana ikunda dukora ibyo Imana ishaka uyu munsi rero turibukiranya kuri kimwe mu bantu benshi bibaza Isilamu kivugaho iki igifata gute intumwa y'Imana Imana imuha amahoro n'imigisha yakivuzeho iki ese Imana yo yakivuzeho gute turibukiranya n'ubundi ntago turi bujye kure n'abagore abagore harabi batekereza ko bakanibaza ko wenda ntacyo Islam ivuga ku bagore kirahari umuryango mugari ni umuryango muremure rwose Islam yagize icyo iwuvugaho agaciro kabadamu Imana irakavuga mu gitabo cyayo gitagatifu ubwayo nanibutsa ko mu kugaragaza agaciro k'umutegarugore mu kugaragaza agaciro ka mutima w'urugo mu kugaragaza agaciro k'umugore Imana yageze naho ibitira ibitirira isura yabo isura yitwa suratun nisaa ni isura yitiriwe abagore muri Qur'ani yango abantu banabyumve neza nta sura ibaho yitiriwe abagabo ariko mu kugaragaza agaciro mu kugaragaza ubuhambare bw'umudamu muri Islam Imana yageze naho ibitirira isura yabo yageze aho ibitirira igice cyabo Imana rero dutangiye iratubwira iti twikinze ku Mana ngo iturinde shitani w'ikivumwe izina ry'Imana nyirimpuhwe nyirimbabazi washiruhunna bil ma'ruf kandi mujye mubanira neza iyo ni Imana yatangiye itwibutsa inabidukangurira inabitubwira cyane kandi mujye mubanira neza abagore banyu mujye mubafata neza mujye mubakorera ibyiza no mu yindi mvugo yaturutse kwa bihurayira Imana imwishimire yaravuze ati numwe y'Imana Imana y'amahoro n'imigisha yaravuze iti istawsu bin nisaa khayra mujye mugirira abagore banyu neza mujye mugira abagore banyu mubagire inama nziza muhindi aya Imana ikatubwira iti mujye muhozaho inama z'ukuri mudamu wawe igihe akugannye mugore wawe igihe akugannye mwicaranye wawe mu rugo muri kuganira hari n'abatagira n'uwo mwanya wo kwicarana n'abagore babo ubwo icyo ubwacyo ni ikindi kibazo ukwacyo abagore bagomba kugirwa inama nziza inama z'ukuri igihe yahungabanye
igihe yahuye n'ibitamunejeje bitamushimishije bimubabaje, intumwa y'Imana iti mujye mugira abagore inama nziza. Fa innal mar'ata khulqat min dhali'i, kuko umugore yaremwe mu rubavu. Wa inna a'wuja ma fi dhali'i a'lahu, mu gice cyarwo cyo hejuru gihetamye cyane. Fa in dhahabta tuqimuhu kasratuhu, nuramukugerageje kugorora urugo rubavu ruhetamye uzaruvuna. Bishaka kuvuga iki? Bishaka kuvuga ko mu kugira inama abadamu bacu mu kubagorora hari uburyo bagomba kugororwamo. Ntabwo ari ugufata ikibando uhure, ntabwo ari ugufata iminyafu utsibagure boshye nk'aho utsibagura inyamaswa, dore ko nazo utazikorera nk'ibyo kubera yuko ari ibiremwa by'Imana. Fa in dhahabta tuqimuhu kasratuhu, nuramukugerageje kurugorora uzaruvuna. Mu kurugorora rero hari uburyo ugomba kurugororamo, ntago ari ukuvuna igufu, ntago ari ukuvuga ngo noneho ndakurangiza, la. Wa intaraktahu, kandi nanone nuramuka ururetse ugaterera agati mu ryinyo, ruzakomeza guhetama. Kugororwa byo ni ngombwa, biranakwiye, ariko noneho uburyo ugororamo nabyo bigomba kwitondwa. Ntabwo ari ugupfa kugorora, kubera yuko ushobora kugorora nabi ukavuna, kandi nanone ntabwo ari ukureka, kubera yuko ushobora kureka ugasanga ahubwo amazi yarenze inkombe. Fastausu binisai, bityo mugire abagore inama nziza. Ntabwo rero Isilamu yaba idaha agaciro abadamu, ntabwo rero intumwa z'Imana zagiye zibigarukaho n'Imana zigaragaza agaciro kugeza ubwo batubwiye ngo bityo mujye mugira abagore banyu inama nziza. Mu yindi mvugo yo mu bitabo bya Bukhari na Muslimu iragira iti al mar'atu kadali'i in aqumataha kasrataha, umugore ni nk'urubavu, iyo urugoroye uraruvuna. Wa in istamta'ta biha, iyo umwishimishijeho, istamta'ta wa fiha awjun, umwishimishaho ariko n'ubundi ahetamye. Ngira ngo bisobanuke neza, kumwishimishaho ntago ari ugupfa kumwishimishaho uko bishaka, ntago ari ugupfa kumwishimishaho uko ubyumva, kubera yuko thumma zakara nisau nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Reka turebere hamwe icyo intumwa y'Imana yakomeje kutubwira, itubwira ivuga ku bijyanye n'abagore. Fawa'adha fihinna, itanga inyigisho ziberekeyeho. Icyo gihe yari iri gutanga inyigisho ziberekeyeho. Faqala, iravuga iti ya'madu ahadukum fayajlidu mra'atahu jalda al'abdi fala'allahu yudaji'uha min akhiri yawmihi, umwe muri mwe agambirira gukubita umugore we akamukubita nk'ukubita umucakara. Nyabuneka ndakubibwira abantu, iyo tubyigisha abantu cyane, Imana iyo ugushumbushije, Imana ikagufasha ikaguha umugore akagera mu rugo. Ntabwo umugore ari umushakara, hari abageza umugore mu rugo
umuntu yajya avuga ikintu agahita akubwira yuko yamukoye, yego kumukwa ni kimwe, ariko noneho n'uburyo ugomba kubanira aba bari beza Imana yatwihereye nabyo birakonta. Ntabwo agomba kuba umucakara, ntabwo azateka amese akora buri kimwe cyose wowe uri aho, kandi wagakwiye kumufasha nk'ibyo twabonye hejuru. Rero intumwa y'Imana yatubujije cyane ivuga iti umwe muri mwe agambirira gukubita umugore we kaboshye nk'aho ari gukubita umucakara, nyamara ari buze gukenera kwishimishanya nawe. Wowe icyo uherukira ni ugukubita gusa, kandi igihe kiri buze kugira umubwira ati tugirane amasezerano, igihe kiri buze kugera umubwira ati hindukira, igihe kiri buze kugera umugirane inyandiko muza gukenera kwandika, yemwe muramenye, hazari hazari hazari, mujye kure munirinde no kuba mwaba muri abo wari guhemukira umuntu warangiza ngo ngaho ngwino twandike igitabo. La kwandika igitabo ubwaba dukurikiye gira ngo mwabyumvise neza cyane, ntabwo ari ukumugirira nabi ngo nurangiza ngo ngwino twishime. Mu yindi mvugo rero ya Abi Hurayra radiyallahu anhu, Imana imwishimire, qala yaravuze ati qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, intumwa y'Imana Imana imuha amahoro n'imigisha, yaravuze iti la yafriku mu'minun mu'mina in karhu minha khulqan radiya minha akhar, umwemera Imana w'umugabo ntagomba kwanga umwemera Imana kazi w'umugore, kuko iyo hari ingeso runaka amunenzeho, iyo hari icyo mutahuje, iyo hari imyumvire mutari kumva kimwe, iyo hari ingeso runaka nawarebye ukabona nuyishimiye, ntago yakagombye guhita afata umwanzuro wa nyuma gukubita ukubite, kwanga wange, kuvuna uvune, kwirukana la, ahubwo intumwa y'Imana yatubwiye ko niba ari ingeso runaka ubonye ku mudamu wawe, ntabwo igisubizo ari ukumusenda. La niba ari ingeso itari nziza ubonye ku mudamu wawe, ntabwo igisubizo ari ukumukubita, siko bimeze, ahubwo wakagombye gushimishwa n'indi mico ye, ugashimishwa n'indi mico ye myiza. Akenshi dukunze gucungira ku makosa gusa, tukirengagiza n'indi mico myiza abantu bagiye batwereka. Ni nayo mpamvu mbere y'uko uvuga ngo ufashe icyemezo muri Isilamu cyo gutana n'umudamu ngo uramwirukanye, habaye inyigisho kugirana inama, Korani ikanakubwira ngo muramenye ntimukanibagirwe ineza yigeze kubaho hagati yanyu. Gato rero hari abantu bacungira ikibazo mu makosa agiye kugaragara, bikaba byari impamvu y'uko ufata umwanzuro wihuse, kandi wakagombye gushimishwa n'indi mico ye myiza yamurangwagaho. Nibyo koko umuntu yakoshije kimwe n'uko nawe wanakosa, ariko abantu bagomba kureba mu ntambwe ndende kuruta kureba mu ntambwe ibegereye cyane, bagashimishwa n'ibindi bihe byiza bagiye bagirana n'abategarugori n'abadamu babo. Gusoza rero, fi hajjati liwida'a yaqulu ba'da an hamida Allah ta'ala wa athna 'alayhi dhakara wa wa'iza thumma qala, mu gihe cya nyuma muri hijja yo gusezera, kuvuga ngo ni igihe cya nyuma intumwa y'Imana muri hijja yayo cyo gusezera, nyuma y'uko ishimira Imana no kwisingiza, yibutsa na ndetse yigisha ivuga iti igaruka ku kijyanye n'abagore, ala wastawsu bin nisa'i khayra, intumwa y'Imana
mu gihe cyayo cyo gusezera yagarutse cyane nigisha igira iti mujye mugira nyabuna nyabuneka mujye mugira abagore banyu inama nziza numva ko aha intumwa y'Imana yatugaragarizaga ko uburyo tugomba kubanira abagore bacu uburyo tugomba kubana nabo mu buzima bwa buri munsi fa innama hunna awanin indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalika illa an ta'tina bifahishatin mubayyina kuko bameze nk'abafashwe bugwate mu ngo zanyu nta kindi rero mwabakoraho kitari icyo uretse igihe wenda bakoze ibibi bigaragara nituvuga ibibi bigaragara ni igihe hari ibibi bigaragarira binatanga ibimenyetso nabwo hari uburyo twigishijwe tugomba kwitwara igihe hari ibyo twita ko biri kugaragara turi kubabonaho fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji' niba bikora mujye mubimuka mu buryamo ni ukuvuga ngo mujye mubimuka mu buriri ntabwo aha havuzwe ngo mujye muhita mubasena mujye muhita mubirukana la niba bikomeza niba bikora mujye mubimuka mu buryamo mu buriri imvugo ikomeza igira iti ngo kandi nimujya kubakosora ubwo ni ukuvuga ngo ni ukubagira inama mujye mukoresha uburyo bworoheje ntabwo ari ugufata ikibando ngo uhure boshye nk'aho uri guhura ibishyimbo ntabwo ari ugufata iminyafu ngo uhuragure nk'uko tujya tubibona ugasanga bamwe babaciye n'ibisebe la ghayra mubrahin kugeza ubwo mujye mubahana muri hikima mu bugenge mutabakomeretsa فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا أريكو نبارا مكبون جي كبون في رمو رميني نموزا بجيري لنابي هرابان ومزي بارتو أكون فايو كم غانزروا نمارو غويتا جيري لنابي أمون أكون فايو كم غانزروا نمارو غويتا أفتا كم غانزروا نما وكبايانا مغيروكانا لا أخوبغو إنو غايمان أفزيتي nibaramuka bongeye kubumvira muramenye nimuzabagire nabi ala inna lakum ala nisaukum haqqa mumenye ko hari ibyo mugomba ku bagore banyu none se sheikh ibyo tugomba ku bagore bacu ni ibihe wala nisaukum alaykum haqqan nuko nabo hari ibyo aba bagomba none se sheikh twe abadamu icyo tugomba ku bagabo bacu ni ikihe fahaqakum alayhinna ala yutina furushikum min takrahun ibyo rero babagomba kuva aho ni ku ruhande rw'abadamu abagore ibyo babagomba ni uko batagomba kugira umuntu mudashaka binjiza mu buriri bwanyu handi magambo kuvuga ngo abadamu nabo bagomba gucunga uburyamo ndetse n'icyubahiro cy'abagabo babo mu yindi mvugo y'intumwa y'Imana iratubwira iti umudamu uzubahiriza ibi bine icya mbere uzasari gatanu ku munsi agakora iswale eshanu ku munsi nk'uko zigomba icya kabiri agasiba igisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa Ramadhani Imana nitugezayo tuzagisiba insha Allahu ta'ala icya gatatu akubaha umugabo we icya kane akarinda ubwambura akarinda uburyamo bw'umugabo we kuva mu cyumba cyawe n'umugabo ntihagire undi muntu ugira gute ushyinjiramo ku munsi w'imperuka uzubahiriza ibyo bino tubo hejuru imana izafungura imiryango yose y'ijuru hanyuma ihita ibwira uwo mudamu wubahirije ibyo ihita ibwira uwo mugore wubahirije ibyo ngo ngaho uhitamo umwe mu miryango wumva ushaka kwinjira mu ijuru uhitemo uwo wumva wakwinjiramo ishaka kuvuga iki rero abadamu nabo bagomba kugerageza kubanira neza abagabo babo
uburyamo bwabo ntihagire abandi babwinjiramo uretse abagabo babo wala ya'zinna fi buyutikum liman takrahu kandi no kutemera abo mudashaka kwinjira mu ngo zanyu mu nzu zanyu awala yahaqquhunna alaykum an tahsanu ilayhinna fi kaswatihinna wa ta'amihinna namwe rero abagabo ibyo mugomba ku bagore banyu icya mbere ni ukubambika neza uramenye umudamu wawe nazasohoke iwawe mu rugo ngo asohoke abantu nibamureba babone yambaye nk'utambaye kandi yambaye muzambika abadamu banyu neza ryari igihe mubifitiye ubushobozi kandi ikindi mukanabagaburira amafunguro meza umudamu wawe ntazifuze umudamu wawe ntuzemere ko hari icyo yifuza kandi ubifitiye ubushobozi haba mu myambaro haba ndetse no mu biribwa rero ndi hatisi yaturutse kwa Muawiya mwene Haida Allah bishimire bombi yaravuze ati yagiye ku ntumwa y'Imana aribaza ati ya Rasulallah ma haqqu zawjati ahduna alayhi nabajije intumwa ya Allah amuhe amahoro n'imigisha iti niki umugore w'umuntu aba mugomba kuvuga ngo yamubazaga ku kijyanye n'umugore aba mugomba arangije amubwira ati antutimaha iza tuimta ugomba kumugaburira igihe uriye ugomba kumugaburira igihe Imana yaguhaye amafunguro bitandukanye na babandi usanga bifata bakajya mu tubari ugasanga haragiye hema yo burusheti bokesheje izo bakwe n'iki byose n'ibinyobwa baranywe nyuma yo kunywa umudamu wawe utashye unamukubita uri kumuturira mibi kandi mu by'ukuri Imana idutegeka ko ndetse n'intumwa y'Imana icyo uriyeho n'umudamu wawe ugomba kugira gute kwishyiriyeho nanone intumwa y'Imana itubwire ko watakisuha kandi nanone ukanamwambika igihe wambaye hari abikunda ugasanga abagabo mu ngo bariyambika bonyine ubwabo bakibagirwa urundi ruhare bafite ku badamu babo rero mugomba kubambika nimwambare mwenyine ahubwo nabo mukabambika wala tadribu kandi intumwa y'Imana yatubujije gukubita abagore bacu wala tadrib alwajh muramenye nimukabakubite kugeza ubwo intumwa y'Imana yatubujije no gukubita mu buranga wala tuqabbihu kandi muramenye nimukabatuke wala tahjiru illa fi bayti kandi nukanamwimuke ngo ujye ahandi hatari mu nzu mu gusoza rero umwemera Imana ufite ukwemera kuruta uko abandi bemera ni wa wundi ubarusha imico myiza kugeza ubwo intumwa y'Imana yaje kubazwa iti yewe intumwa y'Imana iyo bavuze idini ni iki madini idini ni iki intumwa y'Imana irangije avuga ati adini huwa husnul khuluq idini ni imico myiza rero nurusha abandi imyemere nubarusha imico myiza wa khiyarukum linisaihim kandi umwiza muri mwe kuruta abandi bose umwiza muri mwe kurusha abandi bose ni wa wundi ubanira neza abagore be umugore rero umunyarwanda yaravuze ngo ukurusha umugore burya wakurusha urugo umugore ni mutegarugori umugore ni umutima w'urugo bishaka kuvuga ko umugore agomba kubahwa akanahabwa agaciro n'abato bubaha bakongera bakabubaha nk'uko intumwa y'Imana yatubwiye ati adduniya mataun iyi si yose mureba iyi si yose mubona ni imitako wa khayru mataiha almar'atu ssalih kandi imitako yayo myiza kurusha iyindi ni umugore utunganye umugore rero kuva Imana yaramutubwiye ndetse n'intumwa yayo ikamutubwira tukabona n'icyo Isilamu yamuvuzeho nuko umugore nanone mwiza kuruta abandi bose ari umugore utunga Mana nyagasani yacu turagusa ko atubabarira ibyaha byacu unatugire impuhwe unaturinde kuba mu banyagihombo Mana nyagasani
tubabarire ibyaha byacu ndetse unabungabunge abagore bacu Mana waduhaye beza unaduhe gukomeza kubabanira neza.